Yewe, ubwo ndi kuzamo fresh. Ubu niyo mpamvu uri kubona, man, do uzi kugira mve hirya iriya ngere hano, ariko sha. Man, agafege kamwe. Man, ibintu bunzanira ni ibiki koko? Ibintu by'akazi birakureba ubundi. Umeze neza, ariko nawe umeze neza. Meze ute se? Meze neza. Oh. Ntabwo nari chouchou. Ndawe. None se Sisi, uno muhungu uramuzi, ko mbona ari wowe uri kwibanda ku kureba muri ino minsi? Uyu mutipe indirimbo ze ndazikunda. Okay. Sha, ndumva ari byiza cyane pe. Yego, ahubwo nibagiwe kukwakira. Nari nishinze indirimbo. Twakirize iki se? Sha, mvuye ahantu kure, inyota iranyishe, ndibaza ko wampa amazi. Nta bintu biryohereye, ntabyo nshaka. Nshaka amazi niyo yamanuka umutima neza. Okay. Sha, byo nyine akazuba kaba ari kenshi. Oh, merci beaucoup. Yego. None se chéri wanjye, Kira Boy, mumeranye gute muri ino minsi? Sha, nanjye muheruka njya kumusezera, gusa bambwiye yuko ari rehab. Sha, ashobora kuba ameze nabi kubera ibyamubayeho. Utari kumuneke nawe ufashe ku kibuga uri bunceke. Ntabwo mperutse gukora imibare rero, ukazimenya ndi guhomba kabisa. Nta mushiki wanjye se we koko, mana. Iyi totari se, mana, koko yewe nibaza nta hantu nahombeye nkanahabura kuri. Ariko kanze nkwereke, ndaje mbibone buriya. Sha, pole cyane, kuko niba ukimukunda yaba ari amayeri, kuko njyewe sha biragoye, njye nka ndacyari single nyine, nabuze umuntu natekereza umunsi ku munsi, ariko we kuva hari, sha, it's okay nyine, mwihangane, Imana izabikora. Ewa, nta hantu nahombeye naje kuhabona kabisa. Reka mbe nkora imibare mu gihe sister ataraza. Hano ndabona Rubaduka namukopye 45,000. Brother, bite se? Bimeze bite se, sister? Sha, ndawe. Uraho, ndakubona ko uraho. Utagiye mu kazi? Christmas, yeah. Merry Christmas, Merry Christmas. Coming from the facts, yeah, just put this on your wish list. Merry Christmas, Merry Christmas. Whipping in a foreign center, turn it to a litmus. Got me feeling down, cause my stocking full of coal, yeah. Had a bad year, man, I'm sick of getting old, yeah. Wanna stay a kid, and I love it when it's cold, yeah. It's that time of year, I can act 10 years old, yeah. I know that this year he finna get me. I know Santa coming down my chimney. I hope that he isn't mad about me. Umva se. Yo. Ariya hantu ni mu ma divorce. Wakiriwe noneho ngewe umunsi nzahagera. Ni danger. Tuza shumi yanjye, Allah akibara korohereze, ntuzatakaremo. Hariya urapfa ukongera ukazuka ukaba muzima cyangwa se ugapfirayo. Wallahi ntumbona ukuntu umeze, eh? Ndakubona. Wallahi narwanye intambara nyinshi cyane, ariko iriya ntambara wallahi. Twazanye niba ko waronowe noneho. Agushisha wagiye ureka gushinyagura iri niboko. Oya, nkurikije uko cyagiye uri hariya boro wari umeze hano wakinuye wigiye hejuru ntabwo wakimeze ko wakunze. Shumi yanjye, reka nkubwire, umuntu buriya man, umuntu avuga atarabona. Njye rero narabonye. Yego se. Narabonye ubu, niyo mpamvu urumva ntacyo kuvuga njye ubu mfite, kuko njye ikintu mfite nakubwira, urumva Nyagasana ajya korohereza rehab man mbi cyane, bro. Man, nanjye rero man, ubwo rero man, buri ubwo mperuka cyagiye man, uzi ka kabebi ngo ni Nesi twakundanaga. Ndakibuka ka kandi ka cyagiye kuri nta yambara. Baby twaragiye turakundana, nyuma ibintu byabaye man, igihe kirageze arantera waki man, uzi kugira dutandukane yaneje viyewe man, ngo urabona ngo uriya type ngo yajyanye Wakajombye n'amashyi se mwana, n'iki n'iki. Ambekere man, ngo namujyanye hudu wakinuye ngo ngira wanshekere kandi ndengana man. Reka, reka. Umubibi yarandakaje fo. Ko numva ka Ku buryo ubona inyama y'urukundo ishwi narajugunye ngewe man. Bro. Sha, ibintu byambayeho ni danger. Yewe we, yewe we man, njyewe uzi, yewe data we man, uzi kugira ngo ubyuke mu gitondo n'amataki ya danger, noneho man, umuntu aze kukugeraho nimugoroba akuzaniye agafege kamwe. Kamwe? Kamwe. Ala. Uzi n'ukuntu tuba twarihaye, urumva imihanda yose dukata tumanuka ibyaro man, urumva man, wibuke reggae. Ese twariye. Man, ubwo agafege kamwe n'ukuntu nzi wowe uba uhagaze ubuntu bw'ubufaridi wigenje ute man? Nanjye si wasize mba kwa sister, naje kuva wakiniwe yaranereye bya danger, ngo ndi ikirara, ngo ndi ibiki. Oh, shit, ngo ngenda sister wawe, eh man. Yana ubushitsi bwa danger, ngo nanze ishuri nurabe cyangwa sigaye mpagaze noneho ubu sigaye ntwika nkizamukira. Mbaza ngo usigaye ubaheka, reka nisubiriye kwa meri wakiniwe, nangaga guhinga ariko ubu ngubu Wagiye kurya intoki amabere ya zarakomeye, ubu nyoko. nsigaye Shawe. mpinga wa runo. Wowe uracyamuri iruhande mwonke. Wakintu bya ibitoki naragurishije ibintu byo izi bintu namukoreye meri ni danger waraye, ariko ubu buzima nimba nzabugumamo, nimba nzakora iki? Ese tonge yaranyimbije wa runo, ngo nimba ntashoboye ngo kujya ngo mbyuka ngo nkore imirimo ya danger ngo noze n'ibyombo Ewana kabisa, urumva. Ese man. Ubundi wowe Urahoshije wa runo. Urahoshije wa. Ziriya ngo ntabwo zizi, dore bagira uko. Gutya. Bakagira uko. Gutya. Bagahita bagira uko wa runo. Ntabwo Yes. None se ba runo. Nari nkumvuye wa cyana. None se dore, man. dore. Shaka Imihanda mama iba se. yarabaye. Said I'm cold in the water, broken and still. Feel nothing at all, but pain and the chill. Said I'm cold in the water, broken and still. Feel nothing at all, but pain and the chill. Yeah, cold and I'm all alone, yeah. Man, ibintu ubu nzanira ni ibishiko, ibintu by'akazi bo birakureba I ubundi. got nowhere to go, yeah. Nyine nakubazaga ariko. Man, ibyo ngibyo ibyo ujya kwibaza inka Nyabugogo, njyewe mba nifite imari man z'akazi kanjye, dore mba nahombye ikambaza wowe usabwa akazi wowe ukavuyemo. Ntese ubwo kukubaza urumva ari ibintu birenze, brother? Man, njyewe ndabirambiwe kabisa ahubwo. Ugomba kujya gushaka ubuzima nyine, kuko ubuzima bwose ni akazi. Ariko kamanze nkubwire, ajya gushaka ubuzima ari njye nawe mukuru n'indi hano. Kuba mukuru ariko nta hantu bihuriye n'akazi. Man, ahubwo se chéri wawe amakuru y'ubundi buriya? Chéri wanjye nyine aracyari muri rehab, sha ameze nabi pe. Ameze nabi wati? Iyo chéri wawe namwiboneye. Oya se. Reka da, ni ukuri kw'Imana. Cyemuheruka ari muri heribo, ntabwo muheruka pe. Ubwo nari nzi yuko akimeze nabi. Niyo mpamvu mbona usigaye ugenda nk'uwabutaye, nawe ukumva ufite agahinda ka chéri wawe ukimeze nabi. Umva, ahubwo ngiye sinzi impamvu chéri wawe njye namwiboneye, uri kumva? Sinzi impamvu mbwira ngo iki n'ibiki, Niyo mpamvu usigaye ugenda nk'uwabutaye. Njye nari nzi ko ari muri heribo, ubwo nari nzi ko ameze nabi pe. Imana ishimwe kuba ahubwo wamubonye. Njye namwiboneye, ahubwo njyewe agere vuba kunkurira aha ngaha, kuko n'undi namumara, kuko ubu se urabona n'ubundi ibibazo ni yari yari. Iyabe yari ameze neza nanjye ahubwo ndumva nishimye. Atishima se, ubwo nubuze aho uciye niko kanyamuneza ufite. Njyewe maze uzi ukuntu mba numva mutekereza umunsi ku wundi. I know I'm not sleeping, I just need hope. Said I'm cold in the water, broken and still. Feel nothing at all, but pain and the chill. Said I'm cold in the water, broken and still. Feel nothing at all, but pain and the chill. Yeah, the waves crash, oh so slow. White foam, overload. My mind Allo Sara, bite se? Uri hehe? Ko bose ashaka document nkaba nazibuze, ziri hehe? Eee, ngaho mwana, banguka uzingezeho, ni ukuri zirakenewe cyane pe. Urakoze. Ariko urabizi ko iyo ntebe wicayemo ari iyanjye. Yawe? Ndabizi cyane ko ari iyawe. Uzagera ku ishuri? Nari nibagiwe. Ese kutarambwira ko niba twicaraho muri class ko ari iyawe? Oh, okay. Nawe ngwino wicare. Intebe yawe. Ahubwo se document ndagusabye wazimpa? Ngeze aho ngaho. Okay. Oh, ahubwo ndi gukunda kwibagirwa. Ese Vigita ntabwo yaheruka kumubona? Ntumbwire ko yagukatiye rero. Kila jambo. Bite se? Ni fresh sana, habari? Uko fresh? Kila umeze ute? Meze sawa. Mbona umeze neza? Yego, meze neza. Arimo arakubeshya ngo ibyo ntabwo ameze neza. Kati. Ewana kabisa, urumva. Ese man. Ubundi wowe. Arahosheje warono ziriya gengo ntabwo zizi, dore bagira uko, bakagira uko, bagahita bagira uko warono. Si wanje je ndabona umeze neza, menga hariko umuntu ariko arakwitonda, ndabona atari bisanzwe. Sha, nta birenze pe. Gusa nyine ndaho meze neza. Iminsi myinshi rero. Ebana myinshi kabisa cyane, naje nari naragiye mu Burundi nandi BJ, hariko tuna nagiye kuronderayo, ebana urabona ndiwo nki. Sha nyine twebwe mu Rwanda natwe bimeze neza. Mbese nta birenze. Yego. Ebana so cool kabisa. Ni waneza none ujya mwigeme wiwanje wamumundabira wewe. Je nako ndamurondera namubuze. Turahorana ameze neza. Si ntabwo ujya umukumbura we? Oya sha, numva ndamukumbuye sana, hari kigena baga numva uturimbo twa Fizo ndakumisinze, ebana. Je ndiko ndiyumvira ingene twama turi kumwe, utuntu tw'udukeya yama mpata, sha ebana. Je ndamubonye. Nama ndamwenyura kweri nukuri. None ujya musa niba wameze gute? Sha nanjye nyine numva ngo araho, ariko nta makuru ahagije mfite. Ariko nyine caraho pe. None kubera iki nta makuru y'ubufisi? Muheruka ameze nabi arwaye. Ubwo rero ntago mbizi ubu ngubu nta makuru ahagije mfite. Hama mwaratandukanye, muracakundana, menga bimeze bite mbarira? Ntabwo natandukana nawe, uzi ko mumukunda. Cyane gose. Ndamukunda byatari. Sha nama ndabiraba, hari kigihe naje nyine cyaje turi mwisaro, uriko uramukubita utuntu tw'utubizi ukuntu. Basha nawe ndaraba gutya nkavuga ati hajya ni neza kweli. Aho ujya n'umusani imana, ujya n'umusani arafite akazoza kiza. Wewe gumamo neza, hajya ni mu murongo. None yarahejeje amasomo ko naheruka ataratora ikizami? Sha yarahejeje, ameze neza nyine, nta kibazo pe. Ariko ntabwo muheruka hagati aho ngaho, ubwo nanjye nta n'amakuru ye mfite. Nyine ubu ngubu ndaho pe, uko mbona niyo makuru yonyine. None ku isimu umuhamagaye nta kintu akubarira? None ntunatora simu yiwe ku Ntabwo murongo? icamo, ariko nyine njye mba nizeye ko ameze neza. Wesha je ndiko ndumva harimo akantu, mwumva mwaratandukanye, ibyo byaca bimbabazasha, byaca bimbabaza kweli. Oya se. Nukuri wesha, none je nukuri kweli, hama ariko ndiyumvira ndagukumbuye sha, nama ndanaguhamagara ku isimu sindakuronke ebana, nama nibaza amakuru yiwawe na chéri wiwanje na hajya cya gisagara kwama tugenda, none yakabare baracyagira ibiyeri biryoha? Sha nyine subizi se man, noneho ubu ngubu amajyambere urabizi, ubu ibintu byateye Ngaha mu Rwanda imbere cyane. Nabirabye ebana, ibintu do ni wa fresh, ibintu ni wa neza kweli. Sha urameze neza kweli, je ndiko ndakuraba nukuri urameze neza cyane gose. Yesu we, uriya si we? Will you return my heart in which you stole? You can't pretend that you don't have it all. I know that we can conquer all, just like the rain when it falls. Yeah. It doesn't matter.